Mbese ni iki? Eh. Yewe! Ntabwo ari byo babwiraga muzehe. Amazi. Ntose ko amazi ganje uri kuganyaka? Oya, tugomba kunywa izifunze chéri, reka kunywa ibintu pe. Aya mazi ni mabi, yagutera giriti. Ngo ni izifunze? Umutwe, izifunze. Ngo ni amaki? Reka nicare neza umbwire. Ni amadolari. Eh. Eh. Vugana n'umudamu. Kumira mabuja. Ndakomeye cyane. None se ko numva uri kwivuza cyane wa musare we? Ntabwo Icyombo cyawe ko mbona kitameze neza? Nanjye ndi kubona gishaje. Kubera icyo uri kwifuza cyane? Oya, ntabwo, erega natwe turasuraga. Muvuga n'ibiceri. Natwe Ariko turasuraga. muvuga n'ibiceri twi None se, reka tuvugane ibiciro ubundi tubireke. Wifuza amafaranga angahe? Cyane ni makeya cyane, ni 50 gusa. Ukuntu ari heza disi. Urabona ukuntu rero mahumbe, ndebera ibi bishanga byose, ndebera ni mu kibaya cyiza cyane. Abakire barakimara, niyo mpamvu umva nihe nzayikwemerera. Inka zimwe, ukuntu ngufata neza cyane koko, ugura uko mvoma imwe. Umva, nkurikije ukuntu nkatikuraga kandi ukaba warantijije n'icyumba kindi, sha nzakujyana no mu Kinigi, umva no mu Birunga hose tuzahagera. Amafaranga ntabwo aricyo kibazo, umva umushoramari yayampaye. Ariko chéri, ubwo ni urukundo gusa uba umfitiye koko? Ni urukundo gusa, umva nanjye ibyo wankoreye birahagije. Tubizi se ko ngufata neza mukunzi wanjye, ariko ufite n'ikiroso kimeze neza cyane pe. Yego rata. Nanjye nicyo nkwemereraga, njye nzakujyana no mu ntuza n'imageragere. Aho ntushaka, noneho tuzajya kujya sho, uzakodesha imodoka yawe, ubundi tujye kujya sho ahandi hanze, dufate n'indege mukunzi wanjye. Ye, katugende turebe ko twabona na za zindi hajya babyitaga ngo ikira. Ubu twageze ku mazi. Nyine turabona bya bindi bigendaga isamaki. mu mazi, bya bindi bigendaga mu mazi bagendagamo. Ubwato cyangwa se imeri. Biriya bikoreshwaga ngo na mutira. Moteri, imeri. Ye, babyitaga ngo ni imiri. Imeri. Ariko chéri, woga no kuvuga ku byo ukunda hano umusirimu, ntabwo wumva ko njyewe mvuga. Yitwa imeri. Ntareka tujya kubishaka, urabinyereka wowe uranabizi. Si ubizi se? Ngenda sirimutse rwose, si ubibona? Ntajya amafaranga karakangarira. Aha, ko mbona ari danger iby'uyu munsi ra? Abakire bagiye hera, abakire bakiba. Ndabona ibintu byakaze iby'iyi minsi. Abakire niba baragiye, basigaye barajya mu bihugu hari bitandukanye. Hano ku Kivu nta muntu ukiza hano, ndagace byaragenze ute? Jewe uriya rero ibyo nakubwiye, n'indege imanza uzanayigeramo. Oya chéri, indege igomba kuyigendamo kuko ufite amafaranga menshi. Zemera ngurishe n'inzu tujye no mu ndege. Abashoramari se si bakiza? Hari aho bagiye. Ahubwo chéri, igihe tugeze ku musare, reka tumubaze amafaranga yari budutwarire adutembeze muri iki kiyaga cyiza ndi kubona kimeze neza cyane. Ibintu byo bya bindi bitaga ngo ni ibikihagi. Komera cyane, komera cyane. Komera, komera boss. Amakuru yawe ra? Niko ni mwebwe ntacyo nabwo rero. Yego. Niko. Yego, ni twebwe. Amazi arakaraba intoki amazi. Ko ni kubona umeze nka mayibobo? Agaca inzara yari yarangije. Komera cyane, komera. Yego. Komera cyane. Komera cyane. Komera maba mabuja. Muzitse musare? Meze neza. Ngo none se nyine iki cyombo cyawe nangahera? Yamaye mushaka kujya he? Natwe dufite amahoteli menshi aho wajya. Hari amahoteli Amahoro, hari na hoteli rusange abantu nyine bahuriraho rusange. Ushaka kujya ku yero hoteli? Nyine nkaho nk'umuntu ubimenyereye utwara abakire. Iki kintu ni icyo kugenderamo? Oya, ubu nibwo bwato mfite inaha, ubu nibwo bwato original. Ntwaramo abakire, abakerarugendo, abantu nk'abo batandukanye. Nari ndi kwibaza ngo nari ndi kugira ngo ntabwo mfite amafaranga. Mbese ni iki? Yewe! Ntabwo ari byo babwiraga muzehe. None se muzehe? Ye. Tagaca, ndi kubona ubikomeje ra. Ese Ugiyemo nta biciro tuvuganye. Ese Ashawe leta. Enda. Guhabagaho ngo n'amafaranga. Yee. Sha, ukuntu jya wamuhameze gusa. God have mercy upon us. Amadolari. Vugana n'umudamu. Wetin be this? Wetin be? Kamera mabuja. Ndakomeye cyane. None se ko numva uri kwivuza cyane, wa musare we? Ntabwo Icyombo cyawe ko mbona kitameze neza? Nanjye ndi kubona gishaje. Kubera icyo uri kwifuza cyane. Oya, ntabwo, erega natwe turasuraga. Muvuga n'ibiceri Natwe ariko turasuraga. Muvuga n'ibiceri. None reka tuvugane ibiciro, ubundi tubireke. Wifuza amafaranga angahe? Cyane ni makeya cyane, ni senkani gusa. Ni senkani. Chéri, ngaho nyumvira pe, ngo senkani. Senkani se? Ni senkani. Senkani zarahari. Senkani. Icyo nkundira Senkani ababosi. y'igiceri. Wetin be this? Wetin be? Nta kibazo, nagutwara tugende. Y'igiceri. Ninjire tugende. Ninjire. Ntabwo waba ukurara. Twagiye. Ugira imbere. Ugira imbere, genda gendera hano. Ugira imbere. Genda genda gutya. Nawe madamu wawe aranyura he? Cyo ngaho muje. Abamabuja mwubaha. Hano yego, neza. Ntabwo ari muri hoteli. Icara. Yicare neza mutari mudakundiye. Yicare neza rwose. Sinareka kwicarana na chéri wanjye. Mwicare aho mugeze. Ye, icara vuga ye gutya. Icara, icara, icara aho ku ntebe, ntabwo aho ku ruhande. Icara aho ku ruhande rwose. Icara neza utagwamo. Ye. Myaka nari imaze nkafata ku mafaranga. Ye. Yampaye. Niko. Mwari muri aho ari? Twari turi aha. Yampaye. Icara, icara rero. Joni, nari nakubwiye ko n'ahandi hatari aha tuzahagera. Oya, Yego. tugomba kuhagera, urabona ni ku mazi meza cyane. Yego. Ariko Nuko. Dore ahantu heza we. Nuko bakigiraga nanjye. Ariko wowe wishuye. Iyo hoteli nziza ni iyi. Hoteli. Hariya hari hoteli yitwa Amahoro. Hoteli Amahoro, inyenyeri 15. Ng'amakoro. Ni hoteli Amahoro. Ngo ni ngwiki? Ni hoteli Amahoro, ariko ntabwo ujya wumva. Haba harimo n'intebe z'imVIP. z'imVIP rwose, zimeze neza, z'abantu nk'abakire nk'abo. Abagaga. Abana cyane. Yego da. Ihangane. Chéri, nta kibazo. Ubundi none se ko ari wowe waje? Ubundi se nakubuza? Reba amazi meza. Amazi, chéri, uba wantembereje, ntabwo uba utagize rwose. Aga mazi ntabwo bakanywa. Umukire nkawe yanywa ibyo bintu? Oye, oye. Tugiye kunywa izifunze. Oya, ni bibi, tugiye kunywa izifunze, nta mpamvu yo kunywa amazi iki. Ntose ko amazi ganje uri kuganyaka? Oya, tugomba kunywa izifunze, chéri. Reka kunywa ibi bintu pe. Aya mazi ni mabi, nta nubwo atetse, yagutera giripe. Ngo ni izifunze? Umutwe. Izifunze? Izifunze. Urangije kuzishyura fagitire? None se chéri, ko ufite amafaranga? Kabwera bwere karindagire, nahingize ngo ni ibindi. Uzi icyo amacupa gafunze gari kubikora? Bari gukora ibiki se? Cyo kimbwire. Ngo bari kuyirongoza ngo amazi se. Harongorwa n'amashitani 40. Ubwo si byo babikuye hehe? Ariko chéri, wajya ureka ibintu nk'ibi. Njye nkubwiye, none se wasohokanye utari bungurire? Nasi ko niba nagusohoka nyine, gusohoka kwishyura. Ugomba kuba wakodesheje, ko byababyitaga ibi. Njyewe nagusohokanye kuba nishyura umusari, ubundi ibindi ntitubivugane. No kukwereka ku Gisenyi, si byo wahoraga urambaze ngo rero ibyo bintu utaje bizana, naye kukwereka ku Gisenyi ko ni amazi meza. Niko natwe twayihagera. Waje kunyereka Tugiye kuhagera. Igisenyi, nari mvuze, aha narahageze, nahagiranye n'abandi basheri banjye bakomeye bakuruta. Wetin be this? Wetin be Uri bungurire ngo ntabwo uri bunsohokane. Ye. Ibyo ntabwo byavamo. Habagaho n'igitanda. Bayitaga amaroji. Maroji ugomba kuba wakodesheje n'iroji, ugomba kugerayo nkoga nkaruhuka. Nasi kuntoheye. Ugomba kuguteka nyine, niyo utavuze ngo ntabwo ugomba kugurira ibyo kunywa. Twahageze. Haguruka chéri, haguruka, barahatugejeje. Yeee, urahageze hajya. Mugende nyabuneka, musohoke neza. Ikintu mbonaga bati kiri no kugira. Kiri no kunyerera, kiri no kunyerera. Yeee. Genda neza. Urahomba wa mugabo we, ntaguhomba kandi ntigukeneye. Yeee. Kanze twumvikane utwo duceri. Yego, tukwishyure. Nyirabusimba. Ramacana. Ibishimbo mubisize ko niko namwikorera ibishogoshogo gusa, ibishimbo mubisize. Tubisize sije kubyera, waza kubyera turazana ibishimbo n'ibishogoshogo ako hari maze nawe utuzi. Wetin be this? Wetin be Ibigoryi we, ubu Ikigoryi ni wewe, narabyaye cyangwa? Mbonyemo ikigo gisa. Ubu si ibishogoshogo iyo mubisigaye mukazana ibishimbo. Twe turacana iziki ariko mubaze. Muracana se yako kabi kanyu? Ariko mubazemo ibishimbo n'ibishogoshogo iyo bifite akamaro si ibi ibishogoshogo si biba birara uzi ko turarara kuki mureke uyu nguyu ibishimbo nabyo birara. Ubwo muzanye uburiri mwibagirwa ibishimbo. Ariko mana yanjye koko, ubu muzanye ibishogoshogo, ibishimbo mubisizeyo, ni murarangije. Ubu se murarya iki, murarya iki, murarya iki? Nushaka nyine wibayure turarya iki? Wetin be this? Wetin be Ariko nakubyaka ntawumva ndikubyaye ibishimbo n'ibishogoshogo bifite akamaro ni ibi si Ni ibishimbo, ibishogoshogo mwe muzaza kubizana ejo, cyangwa umwe akikorera ibishimbo undi akikorera. Ariko ntabwo uzi ukuntu ibi bintu biremeye. Ibishogoshogo. Wowe sinzi iby'ubwenge bwawe bushingiye ibintu uzi ukuntu biremeye, ubwo wari urimo ukabareba abagabo bari gukora kuri za nyashi iyo uje se ubu ngubu iyo uje. Ubwo si mwabaginga mwe, mwabasanze mwe, mwabigoryi mwe, mumbonye muri kabare. Bisanze ni wewe n'ahantu rero tugusize. Ndavuze ngo nonaha mutura ko kazire kanyu, muhita muja kunzanira ibishimbo cyangwa murabe iyo muja kurara. Ariko byihoreremo tujyanye ibishogoshogo turarara nyuma n'ibyanga turafata saro ibyumba bibiri biyaga hepfo n'ibindi bibiri tutayigabana nawe yiyubatse ibyo ngibyo ibyo nibyo Njye ndavuze ngo nta muranyinjirira mu nzu, muture aho ngaho mujya kunzanira ibishimbo. Iki nakubajije ibishogoshogo n'ibishimbo bifite akamaro si ibihe si ibishogoshogo. Wetin be this? Wetin be Kwa nk'iby'akajo ubu turahora mu bagabo reka tubuze tukuraho. Wetin be this? Wetin be Ntabwo byashoboka muri iki gihe, muri iki gihe muri bushyireho ubundi birangiye.